Gisagara kare kujubu dasambu kwa simigo kwitu imbanza bigwi nivya tugwiye twarabiharani irikire kizo giyamye ibigo kwa we nivyo bidutera kuku kugimya doze twemye Gisagara gahore we simigo ngeze mutwicara bamitwanye ruteja aho umwami mutara wakabirize mugeshi yagiriranye imimaro n'umwami mutaga Gisagara gahore we simigo Dore jumenaje fashe imbanza bigwi guhora turi na jorwa Idufasha cyane guteza imbere imikino mu Rwanda ndetse na karere ruherereyemo Gisagara gahore we simigo Dufite mama kwazi uyihagazeho ureba amajyepfo yose Nuza Gisagara nuza tawu tageze Gisagara gahore we simigo Ya mirambi ya mayaga ya tewe urutoki Duhakaze inganda zikora imivinyo y'umwimerere Ibikorerwa iwacu bya mama rahose Gisagara